Jambo papa. Genda genda, gira oli wali, nja kujja nkulabe. Adde akajje. Ese mubyara wanjye nibakoze ye baba data be. Si mukwano. Uraho neza? Ndi bulungi, muri mulungi nammwe? Mu rugo rwose turaho neza. Nizere ko rwose okara ameze neza. Muzeeyi gwogamba? Muzeeyi bamba ali bulungi, naye okimanyi akaddiye, takyalina maanyi, takyatambula. Oh, arashaje. Bamba ojja omuleetereyo kagundi ka wayini anyweko, okimanyi akaakala nnyo. Oya, niba ari akabyeri nzakamuzanira, urwagwa rwacu ararukundaga cyane. Umva, rwose nzarumuzanira pe. Nze kubasura. Bambe leeta empapula zawe kutendewo kasitampa emotoka tekuleka. Oya kuze, uyu muntu yantanze yari ari imbere yanjye, banza ariwe wakira. Ah, nawe omenya abo Nabugo tobamanye, tebabeera na mpapula nnamu. Ngo iki kuze? Uravuga ko uno Munyabugo atagira ibyangombwa, utigeze unabyakira ngo ubirebemo koko? Ah, seetaaga kebera mpapula za Munabugo. Ani atamanyi mu region yonna nti abantu bano babeera basimagolinga buntu mu ggwanga? Ngo iki? Uyu muntu ntimumurenganye. Twamye tugendana kuva mu gatondo muri kombo bisi. Ntidushobora kumusiga, dutegeza kujana kuko nta cemeza na kimwe yuko ibyangombwa vyiwe bidakwiye. Yaka ibyo avuga uno mudamu nibyo, nubwo wenda muri aka karere hari ibyo bihuha bigenda bivuga abantu ngo bateye batya, uyu muntu ntabwo agomba kuzira aho avuka. Kale sebo, leeta empapula zo tulabe. Enjoy.